Iza yasize ajimije itara aho yari ari kumwe n'uwo mugabo muri mugabo ite ku mugore wawe nawe mugore ite ku mugabo wawe ibyo nibyo bizabaha urugo rwiza ndagushimira wowe ufunguye iyi video ngiye kubagezaho inkuru wagwanya ingeso mbi y'ubusambanyi inkuru ya Kamari Kamari yari umupasiteri uvuga ubutumwa bwiza ndavuga umubwiriza yari afite umugore witwa Claudine. Nubwo Kamari yari umupasiteri yaje gukunda umugore w'undi mugabo Kamari akajya avuga ubutumwa bwiza abantu bagafashwa. Kamari yaje gutangira gutereta uwo mugore w'uwo mugabo umugore yitwa Mwiza. Mwiza yaje nawe gukunda uwo mupasiteri Mwiza yari afite umugabo nawe. Kamari na Mwiza byaje gucamo batangira gukundana mu ibanga bagera naho batangira kujya bakubajyamana ariko Kamari nibagirwe kuvuga ubutumwa bwiza Mwiza abonye ko urugo rwe rugiye gusenyuka ashaka yakikura kuri uwo mupasiteri maze yaje kujya gusura cyase kureba Claudine dore yuko yari n'inshuti ye yamusabye imbabazi amubwira ko baje no kuryamana ariko ko adashaka ko urugo rwe senyuka kandi ashaka gucika ko umugabo we amucikaho nawe ko adashaka kwisenyera Claudine aramubaza ati se nzarye Mwiza nawe ati kankwereke tuzajyana maze wisiga amavuta nk'ayo nisiga tujyane aho ugomba guhurira n'uwo mugabo wawe Kamari na Mwiza bahuriye mu cyumba bari bavuganye umugabo n'amashyushyu menshi ati sheri gira vuba Mwiza nawe aramubwira ati kanjye koga ndaje sange witeguye Mwiza asiga azimije itara Claudine yari ari aho hafi muri dushe Mwiza aramubwira genda uhe umugabo wawe ibyo nari kumuha kandi ntuvuge tugeze aha ngaha wibuke ko Mwiza yasize ajimije itara aho yari ari kumwe n'uwo mugabo muri icyo cyumba Claudine yarinjiye aho uwo mugabo we ari maze umugabo arirahira arirahira karahava barangije barambara umugore arahaguruka cana itara umugabo akubitwa n'inko ati mbabarira sinzongera nuko wa mugore nawe yaraje ati umugabo nawe ati kuki wabikoze sinagize ngo ncikeho kandi n'uzongere isomo umugore wawe kuba mwarahuye cyangwa se warasabye ugakwa cyangwa hari ubundi buryo mwahuriyemo ni ingenzi cyane kuko mwahuye mukundanye kandi wari umukunzi mwiteho mugabo ite ku mugore wawe nawe mugore ite ku mugabo wawe ibyo nibyo bizabaha urugo rwiza urugo rwiza wari ufite ntaba ruteganya bifurije kuzajyana urugo rwiza igihe kigeze mwari kumwe na Dusenga Umuremyi Emmanuel murakoze.